Guys, rero nkuko mubizi ko Bitget cyangwa se ya BW twamayininze muri application ya Satoshi ubu iri hafi kujya ku isoko nkuko mubizi, dore da count down ibiriho kabisa, ibintu babyerekana neza ko igomba kujya ku ma exchange. Yes, rero ubu tuvugana hariho kubikuza, harimo kubikuza ko yini zacu muribuka ko twazibikuye tukazishyira muri Bitget wallet, ariko ubu hariho kuzikura muri Bitget wallet ukazishyira muri Bitget exchange nyine handi ho wazazigurishiriza. Murabona ko nk'ubu ziri hano muri wallet, iyi ni Bitget wallet yanjye ngiye wendi modere, murabona ko ziri modere ngizi, ariko ntago ziri muri Bitget exchange. Ibi bintu mujye mumenya kubitandukanya my friend, dore ngizi izi application ziratandukanye. Iyi application ni ya wallet, dore ngiyi web siri nk'ibisanzwe Bitget wallet, hakaba ariko na Bitget exchange ariyo nyine yahindu trading iramo ugakoraramo ibintu byose nyine byerekeranye na trading. Rero ingi ntago trading, ahubwo ni nk'ikofi yo kubikamo nyine, ni nk'uko waba ufite MetaMask cyangwa se Trust wallet, ariko urumva ni ya Bitget n'ubundi nyine. Yes, rero nje kukwereka ukuntu buryo ki ubikuza izi coin zawe. Murabona ko banatanzeho announcement kugira ngo njye bibabwira mu byumva neza cyane. Ariho announcement dore ngi ivuga yuko BWB listing ari vuba, ndetse pre deposit iri available, ubu biremewe kubikuza. Rero abantu muri buze kujya hano kuri earning center, njye bivuga hakiri kare, ukaza kuhaza kuri earning center ukaza kubona muri turindiro gato. Murabona ko barazikwereka niyo ugerageje gukanda kuri withdraw hano, ahangaha kuri withdraw biraza kwanga, nago byakunda pe, nago byakunda, nabigerageje kenshi, ariko inzira irahari yo kubikura. Nakubwiye ngo ukurikire neza video urebe neza, sorry network ziragabanyitse, ariko ukurikire neza urebe uburyo ki uzibikuza zino coin zawe zikava muri application ya BW ukazohereza muri Bitget wallet. Yes, twagiye nako muri Bitget exchange. Icyo ukora hano, uraza kureba ino message banditse, turi kumwe ino message muri kureba hano, banditse ngo Bitget BW listing soon. Uze kwikanda hano kuri go nta kibazo, cyangwa se ukande kuri kino gitabo cyose hano. Iyo bigeze aha ngaha urategereza nta kindi kintu ukora. Iyo bikimara gufunguka bigeze aha ngaha, habaye ikintu kitwa gukonekta wallet. Turi kumwe, harabaho gukonekta wallet. Ukande kuri connect wallet, murabona ko baguhereza ibi bigambo byinshi, wowe my wallet Ethereum, ibi nago wowe washobora kubyeditinga. Icyo urakora, ukanda kuri signature, muri kwabona wemeze. Numara kwemeza, urashyiramo verification yawe nyine ya Bitget wallet, nkuko MetaMask tubizi nyine, ubufite fingerprint utuntu mutwo ngutwo. Urashyiraho fingerprint yawe, no kuvuga ngo murabona ko ubu tuvugana nyishyizemo, murabona ko igiyemo, ubundi utegereze bese yinini, ndetse babanze banakonekte wallet. Wallet maze kujyamo, murabona ko ubu tuvugana wallet yanjye dore ngiyi yagezemo, muri kuyibona dore ngiyi. None icyo bagikurikiye hano rero, nago tujya kwirwa dushaka wallet address yo kuza gukureya imingiramo, muri kubyumva. Nuvanga icyo urakora, urabanza ugende uze ukreatinge, ukore sign up kuri Bitget exchange, ukore na KYC, muri kubyumva. Numara gukora KYC nkuko muri kubibona hano, uraza gufungura konti yawe ya Bitget exchange. Ukiyinjiramo uraza gukanda dora hangaha, muri kubibona, ahari ututunuza murunguni, muri kwabona wakande. Nuza kwakanda, uraza kureba, barakwereka nyine konti yawe kiri na verified. Murabibona hano, njyewe namaze kuyiverifya. Ubwo icyo urakora hano, we urakopi wa ID, muri kuyibonamo hano hasi iwa ID, uze kuyikanda iraza kwikopia. Murabona ko ukiyikandaho gusa iri kopia iwa ID, niyo turi bwize kwifashisha mu kubikura. Ugaruke ubura wamaze gukonekta wallet hano, murabona ko wallet irimo, barakubwira ngo ita Bitget user ID, uraza bwo kuyishyiramo hano. Ngiye murabona umuberetse ubwo kiboneka, ubwo nawe ubirasanga ukore sign up, unayigire gute, unayishyiremo. Murabona ko namaze nge kuyiterekamo iwa ID. Ubwo icyo ngora hano, ndakanda kuri kwe, murahabona nemeze kugira ngo se nkuba nanze, ubu ni nkaho nanze wallet address. Murabona ko ubu none aha ngaha baranyereka ko coin zanjye 50 na zingahe, baraza kuma BW, nibimara kubikomvata baraza kuma BW B12 n'ibice 40 ingahe. Murabibona ko ziriya dufite ni point ntaga ari coin. Nibaza gukora swap rero, murabona ko igiciro cya swap BW imwe point irimo BW 0 n'ibice 2 birenga. Muri kubibona ko ariko bimeze. Ubwo icyo nkora hano, baranyereka ko ubwizonde bwakire ngiye ni 12 n'ibice bingahe. Ubwo icyo nkora hano, nta kindi UID nayo nayitanze,
bakakubwira ngo ensure if your account belongs to you incorrect, making sure ko wareti cyangwa se your ID washyize mari ya nyayo, ubundi hano mpite nkanda kuri confirm kugira ngo nze kwemeza kuza gusanga coin zanjye zijyanyemo na bindi bintu byinshi ngiye nkoze rwose habe na kimwe. Muri kubona ko ubu ibintu bimeze neza cyane, muri kubibona ko ubu namaze kubyemeza barambira ngo pre deposit successful, murabibona ugwizi kwa ini zanje 12 n'ibice 24 kangahe nizo ziri bungereho uwa ID nayishyizemo. Ubwo ibintu hano namaze kubisoza, ubu nashatse nakanda kuri share your friends nyine hano kugira ngo nabo mbamenyeshe, ariko ntago nemerewe gukanda kuri switch wallet. Ingwana niki n'abarwana niki ko wallet yange namaze kuyishyiramo ibintu nabikoze neza cyane. Ubu ibintu byarangiye, yerekana na posting kuri X yange nyine, nereka abantu ko ibintu nabikoze neza nabi babirenze rwose. Muri kubyumva ni ibintu byoroshye cyane, murabona ko ubu nge nasoje kubikura byarangiye, turi kumwe byarangiye, murabona ko nasoje kubikuza. Ubwo namwe ni wiki ibintu biri buze kugenda, nta kindi kintu buri bukoreho hano ko yini za uraza gutegereza zigende cyangwa se zijye muri wallet yawe. Nuko mubonye ko nge maze no gukora swap havu yikoze, murabona ko zamaze no kuvamo zari wadi, dore zari ziri hano, muri byibuka ko zari zihari hano, ubu zamaze kuvamo byarangiye.